Turaganira mu byo kubyo mu Rwanda twigarukira ibibazo by'abaturage sanswe situnagaruke no hanzo gato tuzehe gato imuhanga tabwicanye tuvuga ukomeje kuba ikibazo hirya no hino mu gihugu kibaza ibi bintu abavuga yuko umusore wikoraga no muri hoteli bamusanze ahantu na wagaritse kwa kundi wa wow, burasa ntabwe ni ubyo iyo tabyumvise mu rasirazo byo baburengera zuba twabyuba baburengera zuba kabyo mu majyepfo tabyo mu majyepfo kabyo mu majyaruguru byo bintu utamenye ariko twabivuga hangaha tugasimbukanwa bati umutekano ni wose kubera ko njya mbivuga nta mwene nyoko buri mu undwanya ngo navuze nta muvandimwe wawe nta mubyeyi wawe ntaki nyabugogo na wabaye skandari turaza kuyigarukaho muri ya gari ya Nyabugogo abaturage bumiwe ku ikintu cyabaye Nyabugogo turaje ubwo burabizi ko Nyabugogo buri iriya nicyo bita gare international hari imodoka zihaturuka zijya za Tanzania ndumva Tanzania irimo Kenya Uganda Burundi Congo n'ahandi ya ni gare international ubundi yagumye no kubimeza ukundi ariko hari ikintu cyabaye mu gitangaje abantu bavuga bati ese kweri leta niyo yakora ibintu nk'ibintu nibyo byaba mu gihe bafunze n'insengero ubona nziza cyane nta n'ikibazo zigeze zigire kubera iki bintu turaza kubigarukaho hano ba naho ngaho ni mu majyepfo nako ni muri Nyabugogo hano gari ya Nyabugogo hano muri Kigali tuza kugaruka hano naha mu bihugu bya Afrika kuvuga Sudani turaje baho naho bari kuba kubugarijwe n'inzara ariko ni byiza buri bihugu ni bara byabivuze ejo bundi bavugaga kiriya gihugu cya Mozambique ati abaturage bamerewe nabi Burundi burabafasha Rwanda rwafashe Mozambique ariko mu Rwanda umve iyo umuntu ashonje iyo umuntu yishwe n'inzara umunwa no gushyira intuza nta gukoma nta kuvuga ntubirabushishwe ntubivuga bivugwa n'abaturage gusa ubundi leta ati mu gihugu ibintu ni munange abantu barakize nta bukene buhari ibyo ngibyo no kurengera ababivuga n'abanzi b'igihugu n'abandi abaturage bakagumya bakihangana nyina bagapfira muri nyagasani niyo bavuga bati kubera cy'abanyarwanda bahora mu kangaratete bahora mu bibazo nk'ibyo ngibyo bajya mu mashuri kubitwe ati nta munyeshuri ugomba kuvuga munyeshuri narwara apfire ku ishuri ngo ntaruhushya yatsuruhushya ati ugomba ni ibintu byibaye oka turabigaruka byose ariko hagataho ndango ni byari bigeze ariko reka tubanze duhe Imana icyubahiro tushimire ko yaturinze kandi yagiye ibana natwe mu byashize shobora byose Imana waremye ijuru n'isi Imana iduhora hafi umunsi ku munsi Imana irinda yarinze kandi ikabikomeje kurinda abanyarwanda benshi ngira ngo abariho ngira ngo benshi banabayeho mu bihe byashize babonye byinshi twabonye byinshi ariko kuba tukiriho nuko ari wowe kubw'abantu ahubwo ni kubw'imbaraga zawe niyo mpamvu nyagasani tugusaba kugira ngo dusakaze mu roho yawe kugushima yo kuguhimbaza ko turiho no gukora imirimo myiza kuko usigara kuba abantu bariho nuko abari icyo bagomba gukora kugira ngo nawe baguheshe icyubahiro nyagasani usabiye abanyarwanda bari hose mu nzego izo arizo zose abahakana mana baguhakana
ubigaragarize mu buryo bwose kugira ngo babashe kubona ko ari wowe usumba byose kandi ari wowe waremye kandi ari wowe wavuze. Two kwireba mu ishusho y'ibitangaza ahubwo twirebe mu ishusho ryawe. Abari mu nzu z'imbohe, mu bitaro, abari mu buhungiro, haba ari abari mu buhungiro hirya no hino ku isi ndetse n'ababaho nk'impunzi mu gihugu bababaye, babayeho nabi ndetse kuzirenza aho bose ubasanga Nyagasani. Dawe Imana ishobora byose, rukomeza turinde kandi dusakaze ingabire y'urukundo n'amahoro, tukomeza turugire kandi dufatane urunana mu guharanira ukuri n'ibyiza byose biturutse iwawe, byose tubyambije kwa Yesu Umwami wacu. Amen. Ku izina ry'Imana dufatane Imana Mutagatifu. Nuko rero iryo ni isengesho tuba tugomba twese kuzirikana, nitwa tugera muri kiriya nibura nibutanasenga ariko ari wowe rizagarura bitewe n'uko abona ko Imana ari ishobora byose. Nuko rero duhereye hano Nyabugogo gatoya, ngira ngo twagiye mu majyepfo tujya majyaruguru y'u Rwanda, tujya hirya no hino, ariko n'abantu ngira ngo abageze Nyabugogo uyu munsi mwahabonye ababaje gukubita akajisho, urabona gari ya Nyabugogo ukuntu imeze, hari ukuntu bubatse ibintu bita ubwiherero. Mwihangane abantu bari ku meza, byihanganire. Icyo ushaka kwerekana ni igiki? Gari ya Nyabugogo iri mu mujyi rwagati. Ibyo abantu bari kuvuga, nabonaga abantu benshi bitotomba ati koko, ati mbere yo kuza kudusenyeraho amazu ngo turi mu manegeka kandi nta kintu tubaye, batwirukankana iyo basenya iyi gare cyangwa se nibura bakayigira nziza. Nubu bangu ikintu bita ubwiherero bwaturumbutse bya bindi byo guturika, buturitse buragenda buturikira ahantu henshi. Urabona kugira abantu bari muri gare bajye kubona babone umwanda wo mu bwiherero ubaturumbukiyeho, nabyo ni ibibazo. Bavuga ko ubwiherero bwa gare ya Nyabugogo bwuzuye bumena amazira ntoki muri gare, abaturage bashinja uburangare. Hano rero ndabona kuri BTN niho biyandikiye ko abaturage bashinja uburangare abareberera iyo gare. Iyi gare ni bande bayireberera? Umuntu wa mbere urebera umugare niba ari bari abadodo cyangwa bari abashoramari barimo bibumbiye mu cyo, ariko umuntu wa mbere urebera iyi gare ni ubutegetsi. Kuko ubutegetsi buraza bukanareberera n'inzu yawe bwite nkanswe kureberera ibyayo yubatse ikagenda ibikodesha n'abandi cyangwa ikabiragiza abandi, ibyo ngibyo. Aho kugira ngo kugeraho ibintu biturumbuka bikaza bikajya bigatera umwanda muri gare hose, ibingi bavuze bati abaturage bose bahise, niyo kintu cya mbere ubona binubiye rwose. Ku buryo nubwo wanaza wenda nuko mutari muhari ngo ube mwabirebye, ariko nubwo wanaza wenda no kwiri n'aha hantu babinyujije ku itangazamakuru ryabo, ubona abaturage nabo bahita bose bumiwe. No muri komantere babireba neza. Hano hari umuturage uvuga, wenda tureka komantere za bino tuze kuzigarukaho nyuma turi gusoza, kugira ngo urebe abaturage uko babona ibi bintu. Sibyo uko abaturage babona ibi ikintu umuturage ameza avuga insengero ni ikizira. Undi nawe ati umunyafurika n'umwe kabisa nibayoboze intoki, ababishinzwe bahanwe, bahamwe ushinzwe umusarani yari yagiye, ushinzwe toilette n'ibiki byose. Hariya nkwibutsa yuko ntago buriya bwiherero bwo mu mujyi hose, uretse wenda nko muri resitora, cyakora muri resitora niho ushobora kugenda ukavuga uti tomboye, ariko nabwo wagiye kuriramo cyangwa se mu kabari sinzi niba ari twose, ariko ahenshi haba mu masoko, agiye muri amasoko mu mujyi wa Kigali yose ubona kwinjiramo ugomba kugenda ukishyura amafaranga. Emwe si nawe gusa, no mu nsengero hariya ndumva Saint Michel, naho kugira ngo ujye kuri ku bwiherero bwawe ugomba kwishyura ukabona ku bujyamo. Waba utagifite nyine icyo uri bwishyure, ugomba kumenya uko uri bwitware. Niba uzi kurwaye ufite wihagarika cyane cyangwa se ufite ibibazo bindi, kujya gusengera hariya ndumva utahajya keretse ufite amafaranga uvuga uti ndajya nishyura uko byagenda kose ndajya ngenda manyure ngende nishyure kugira ngo mbashe kubona uko mpita aha hantu. Urumva ko ibintu bitoroshye, ibintu byarahindutse, inzira yose uzacamo
inzira yose uzacamo uko bizagenda kose ugomba kunyura aho ugomba kwishyura. Hano rero hano uretse gato. Halo, oi, ndi mu kiganiro ndaza guhamagara. Hano rero ngira ngo nibya ngira ngo ubushize twaganire none ku hariya mu burasirazuba kuri kiriya kibazo cy'abaturage bavuga bati dufite ikibazo cy'abantu bari kuza baza bakatwica uko bishakiye, umuntu akaba akakubikira, yamara kukwibikira ukagenda ukabura bakakwica. Ngira ngo mwarabibonye, ntago turi bubigarukeho neza, ahubwo icyo dushaka kwerekana ahangaha nuko twavuga tuti muri kubyumva ahangaha, ariko si ahangaha gusa biri, muzanabyumva n'ahandi, mugende mubyumva n'ahandi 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 uko ibintu bizajya bigenda biza. Kandi si n'ubwa mbere ibyo bintu bigiye byumvikana, biri mu bice navuze ntibigiye, muri kubyumva mu burasirazuba, muzabyumva no mu burengerazuba. Abaturage bavuga kuri uriya mu musirikare bavuga uwishwe, barangiza bakamufata bakamutsindika mu muringoti, bamara kumutsindika mu muringoto rero bakavuga bati abaturage bati buri ikintu cyari kigamijwe hariya ni igiki? Nta kindi cyari kigamijwe, ni ukugira ngo bazavuge bati uriya muntu bashyize nako si no mu muringoti, ni mu kanevu, twabyita ko ari kanevu ko bashyizeho ibintu by'ibyesikariye. Ati nta kindi cyari kigamijwe, ni ukugira ngo bazavuge bati uyu musore yishwe ni uriya muti, kuko bamushyize uruhande umuti w'inka, bati buriya yiyahuye atari kureka da ntibyahe byo kajya ku uyu muntu uko bigaragara atakwiyahura. Ntabwo ibi ngibi byabaho, ntabwo uyu muntu yakwiyahura gutyo uko yiboneye, ntabwo ibi ngibi bibaho kuko ni ibintu byagiye bigaragara. Ati yaba yiyahura se byagenze gute, byagize gute? Hari rero ni mu karere ka Nyanza, nako ni mu ntara y'Amajyepfo. Bo twimanukire rero mu Majyepfo y'u Rwanda, ni Muhanga. Ni Muhanga, hano bita Nyamabuye, mu gace ka Nyamabuye. Avuga ko umugabo w'imyaka 30 wari umukozi wa Hotel Saint Andre, abaturage batunguwe no kumusanga mu muferege iruhande rwa kaburimbo yapfuye, bakeka ko yaba yishwe. Hano rero nabona hari ngo ubutumwa bw'akababaro, ubuyobozi bwa Hotel Saint Andre Kabgayi bufatanyije no kubamenyesha ku rupfu rutunguranye rwa Niyonsaba Emmanuel wari umukozi wari wacu nka maitre d'hotel, rwabaye kuri uyu wa 13 z'ukwa 2024. Twihanganisha umuryango, inshuti na vane, Imana imuheruko ridashira. Hano ndabona ni ubutumwa bw'akababaro, bya byose ishobore kuba araho ngaho yakoraga, kuko baravana umukozi wacu. Ndabona abaturage nabo bamusanga mu muferege agaramyemo, ubona ko ari umusore rwose, ubona ko akiri umusore cyangwa se umuntu ugizeho gatoya. Nijyane navuga nti abaturage baravuga bati nta kindi uyu muntu bigaragara rwose, uko bigaragara ashobore kuba yanigiwe ahangaha. Uyu musore rero wiwe mu ihoteli yitwaga Hotel Saint Andre hariya Nyamabuye Gitarama, urumva ko imipfire y'imwe gukubita abantu barangiza bakabica bakabatsindika mu muferege, ari byo bintu ubona bisa wagira ngo bireze ababajura ababicanye, wagira bari gukora mu mujyumwe kandi bari kubikira, barakubikira neza neza, wajya kubona ukabona ugashiduka ibintu byagize, ugashiduka ibintu byarangiye. Nakubwira ngo n'ubu tuba turi kuvuga ni Imana, baratugeza ntago biba byoroshye. Turakinga urugi, wajya gukinga wicaye wenda wiri kwitunganyiza iyo witunganyirize, ukajya kumva umuntu asunitse urugi. Nk'urugero nko mu minsi mike ishize, ngira ngo babwire ko tuba twababonye, nuko tubabwira tuti Imana niyo nkuru. Nicaye muri salo, umuntu araza konyoza urugi, kandi nakuvuga ngo niba uri mu gipangu gifunze, umuntu akurira akaza konyoza urugi, ukaba wamubonye agasimbuka yiruka nkakabura, ugurumva ikintu kiba kimuzanye.
natwe ibyo byarabaye si n'ubwa mbere ngewe iwacu biba iwanje iwanje ibyo urumva bishatse kuvuga iki hari icyo biri gusobanura nyine n'icyo tuvuga tuti aho tuba turi ni imana kandi mwishari hari uzaza aje kurukonyoza gutyo yibwira ngo na impanga y'umuntu ashaka uko ari gusimbuka rwana nabyo no kwirukanka nubwo ataba ari kwirukanka imana ikamushinga mw'insuti mwuka wera akahamukubitira neza neza akazagenda cyangwa akagwa igihugu amacuri cyangwa akagwa handi hantu bari kwirukanka ku muntu ibintu by'ubwicanyi abantu bihaye n'ibiki byose simbizi ariko mujye mumenya ngo igihe cyose mujye mwicara muvuga uziru ushobora kwirwa ku muntu mureba gutya wajya no kumurasa ndori bikagenda gutya cyangwa kwirasa kubera ko Imana itamuguhaye itamukugabije ibyo mujye mwicara mubimenye aho navugaga kuri evenoma ziri natwe ziri kutubaho muri iyi minsi tawe tuvuga nawe dutakira kuko turanabibona n'ibyo dutatse niyo dutatse ntibatwumva umuntu aravuga ati ibi byagenze bitya byagenze gutya urabatarabukisha imodoka yagira ariya wandika ntuza akayandikira ati hano ni muri parking yishyura undi akaza ati hano uparitse mu buryo butemewe n'amategeko kandi wi uri muri parking urumva ibintu duhura nabyo ntago mu isi ntago ari ibintu byoroshye turacyahangana n'ibibazo bitoroshye ariko nzi ko Imana izagera ikagira ibyikemura byanze bikunze hano rero twigarukiye kuri aba bahinzi bo mu murenge wa Rumarira mu karere ka Kayonza district bavuga ko barembejwe n'aborozi bibasira imyaka yabo bakahira buri kimwe ku buryo abo bahinzi batagihinga ngo basarure urumva aba bahinzi hano ni muri district ya Kayonza na mu Kayonza mu burasirazuba tujuru abahinzi barihingira aborozi bakaza bagafata bagatemagura imyaka yabo buri kantu kose bakishyirira inka zabo kuko abahinzi nyine be abahinzi pe ravumva abahinzi babahingiye abandi baraje bara ese nubwo ko ataba ubuyobozi ubuyobozi uzabuyobozi abantu bicana gutyo mwarabyumvise n'abaturage baho baza bivugira bati hanura nakubitwa wajya mu buyobozi bati urugero ushaka icyangwa ngo ujye muri ribu wajya muri ribu batizana icyangwa cy'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwibanze butakiguhaye ntabwo uzareka akarengana urumva ko katoroshye muri iyi si ni ibintu bikomeye cyane hano rero hakomeza bavuga yuko abatuye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamasheke bashinja regi kubarangarana kuko ngo hari abantu benshi babahamagara bafite ibibazo ariko abakozi b'iki kigo bakabyirengagiza ubuyobozi rero bwa rege muri Nyamagabe buvuga ko aho byaba byarabaye byaba ari ikosa ry'umuntu ku giti cye n'ibibazo by'abaturage hari abatuye no mu murenge wa Cyuve ho mu karere ka Musanze bahangayikishijwe n'urugomo rukorwa n'abitwa imihoro n'inkoni rukorwa n'abitwaza imihoro n'inkoni bagatangira abaturage bakabambura ibyabo abandi bakabakomeretsa Musanze ntabwo ari ubwa mbere bibo Musanze niba ari ahantu hari umutekano ngiye mbivuge kuki nta muzungu birabaho biba ku baturage basanzwe Musanze niba mushaka kujya muzajye kubona abazungu benshi uzabasanga Musanze bigiriye mu birunga usanga bicumbye inkoni ari benshi cyane nta munyamahanga birabaho hari Musanze byibera kuri aba baturage banawo nikora abaturage bagize bagategwa n'abandi baturage ariko umuzungu azaza mu Rwanda agenda avuga turwana ni igihugu cyiza pe kiryoshye kuko nta wamukubitiye nibi naba ntibizana babireba wenda bazahita ariko ariko Musanze si ubwa mbere avuga ibi ngibi abitwaza imihoro ninde muntu witwaza umuhoro muri Rwanda n'iki gihugu kiyobowe n'inkotanyi akitwaza umuhoro n'inkoni n'icyo akagenda atemagura abantu ko yiboneye abambura ibyabo aho mbwira pe hano bari kwerekana umwana w'umusore hani Musanze bamenaguye umutwe neza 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 baramumena pe hano ndabibona kuri page ya TV1 ati abantu rwose baratuzengereje kandi ibintu bibaza igi twigeze no kurana n'ikiganiro umuntu w'umusanzu ukuntu banaboneshereza abaki ariko babafunga bagahita bagarura ati nka nizabandera hari abaturage bo mu murenge wa Musambira akarere ka Kamonyi bavuga ko bakomeye ku muco gusangira ku muheha ngo kuko ari kimwe mu bibafasha guhuza urugwiro
ubundi kera bikibaho ibyo ngibyo abantu bakisanya umuntu umuntu babasangira ku muhamu gapfikira abaturage bo mu kagari ka kamwirama mu murenge wa Rugerero ari Karubavu basaba ku kibazo cyo ubu hari cyo gikomeje gufata indi ntera barahari ibyo ntago bazabikira ese ko abagabo ntabo habaye bake abandi buyuzuye mu magereza n'ibiki byose no mu bigongora muco abandi bikabibaza abagabo n'abakene butaka n'ibiki byose guhari kwa bakazana buriya baba bareshyeje nyine n'abagabo uzumva mwibi bice niho bataka bati dufite ikibazo gikomeye kubera bya bindi bya ndongora nitunge kwizanira umugore wowe uzakugira umugore n'umugore ufata ari wowe wabaye umugore abagabo ubundi ko bimeze niho muzana rero wa murongo we mugane wawe azagenda bifata kuko ntago bikiri ariko kera wego ubuharike bwabagaho ariko na nubu ibibazo biracyari ibindi noneho tunyarukiye muri Kongo rero gatoya drone n'igisirikare cya Uganda yafatiwe muri Uganda nako yafatiwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko Kongo ikaba ikivuga yuko ikiri gukora iperereza kuri iryo gisirikare na kuri iyo drone mwibuke ko mu bibazo biri kureba hariya muri Kongo bagarukamo bati Uganda Rwanda ibintu nk'ibyo ngibyo by'uruzurungutane haravuga rero drone y'igisirikare cya Uganda yabonetse yashwanyaguritse muri Kongo nicyo FARDC igiye kubikoraho hano rero ngira ngo igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiratangaza ko indege y'igisirikare cya Uganda yo mu bwoko bwa drone yagaragaye yaguye mu ntara ya Ituri kikavuga ko cyatangiye gucukumbura uko yahageze n'impamvu yavogereye ikirere cya gisirikare cya Kongo kivuga ko iyi drone y'igisirikare cya Uganda ifite nimero ya SFO SF010 ikaba yaraguye ku musozi wa Rina muri groupement ya Bedu ezekera muri territoire ya Jugu mu ntara ya Ituri mu ijoro ryo ku cyumweru tariki ya 11 Kanama 2024. Amakuru arava mu batuye muri aka gace avuga ko iyi ndege yari iriho iguruka mu masaha y'ijoro saa moya mbere yuko yo kugwa igasandarira mu gace ka Buyi Sabuni muri Kotoni yahereye ku birometero bitari byinshi uvuye mu mujyi wa Bunia. Ubuyobozi bwa gisirikare buyoboye iyi ntara ya Ituri buravuga ko bigoye gutangaza impamvu iyi ndege y'igisirikare cya Uganda yari iri kuguruka mu kirere cya Kongo ndetse ko bigoye kumenya aho yari turutse. Umuvugizi rero w'igisirikare cya Ituri Lieutenant Jules Ngongo yasabye abaturage bo muri aka gace kabonekamo iyi ndege kudakuka umutima ndetse abasaba kurushaho gukorana n'inzego z'umutekano mu rwego rwo kuburizamo imigambi y'abanzi. Mu kiganiro yagiranye na Radio Okapi Lieutenant Jules Ngongo yagize ati muri aka kanya tugiye gutoragura ibisigazwa by'iki gikoresho cya gisirikare ubundi tukajya gusesengura tukanakora iperereza kugira ngo tumenye byinshi tukamenye ni gute iyi drone yavogereye ikirere cya Kongo hano muri Ituri. Kongo yaragowe nayo. Iyi tonorojire ngo kandi yavuze ko hashize icyumweru kimwe gusa umutwe witwaje intwaro uzwi nka Zaire ugabye ibitero kuri kuba sirikare ba FARDC kandi ko abayobozi b'uyu mutwe bose baba muri Uganda. Mbaye ko muri kariya gace nyine aravuga bati umutwe uzi ibimenyetso simusiga ima urumva bageze no muri Ituri ati kandi abayobozi bose buriya mutwe wateye Kongo baba muri Uganda. Umva rero ko nibyo ari tuvuga tuti Kongo ibibazo ni ibibazo bitoroshye pe n'urugamba isa naho yagotagoswe nane n'impande epfo na ruguru. Katwimanukire muri Sudani two kubirangiriza muri Kongo bavuga ko ibihumbi n'ibihumbi by'abanyagihugu ba Sudani bugarijwe n'inzara. Muri Sudani rero abanyagihugu ibihumbi n'ibihumbi
bashobora gupfa mu gihe amakungu cyangwa se amahanga ataronsa imfashanyo mu buryo bwihutirwa. Ishyirahamwe mpuzamakungu rijejwe abimukira ryasabye ibihugu kwihutira gutanga imfashanyo zigenewe abantu isinzi cyangwa se abantu benshi bavuye mu byabo mu gihugu cya Sudani. Rero ishyirahamwe kuri uyu wa kabiri ryagabishije ko mu gihe nta cyakorwa abantu ibihumbi n'ibihumbi basiga ubuzima. Byavuze ko byaronse ibice 21% ku ijana gusa by'imfashanyo rikomeye zigenewe abanyasudani basinzikajwe n'intambara, inzara, indwara n'imyuzure, byatangajwe na Muhammad Efti uyobora iryo shyirahamwe muri Sudani. Muhammad rero yatangaje ko amahanga arimo arakora ibihagije. Yavuze ko mu gihe amakungu cyangwa se amahanga atakora hamwe agakemura ibibazo by'imfashanyo mu maguru mashya, abantu ibihumbi n'ibihumbi bashobora gupfa mu mezi ari imbere. Tujura Afurika yacu cyabona ugora mu ntambara gusa, mu ntambara z'urudaca, mu matiku, mu maki byose. Umuntu rero umwe muri batanu bavuye mu byabo muri Sudani, miliyoni 10,700,000 bahungiye mu bihugu hagati, bahungiye mu gihugu hagati, mu gihe miliyoni 2,300,000 bahungiye mu bindi bihugu nk'uko amahanga atanga, nk'uko amakuru atangwa n'ishyirahamwe mpuzamahanga ikwirakwiza rikurikira abimukira abivuga. Intambara muri Sudani rero yadutse kwezi kwa kane 2023, hahitanywe abantu ibihumbi n'ibihumbi, hongera ituma ikabuza n'inzara ikomeza muri icyo gihugu. Amakuru yakeshwa ku kinyamakuru Letasiyo. Afurika ubutunzi irabufite, ubuzima irabufite, ibintu byose irabifite, ariko icyo yabuze ni amahoro. Amahoro aturuka kuri Nyagasani rero, ariko nanone ikibazo naba yatuvuza ni sekibutuza ayo mahoro. Numva rero tuganiriye, ntabwo turi buganire byinshi cyane birenze byagakwiye, ariko nabwiye nti Imana ibane namwe kandi mukomeze mugire ibihe byiza. Umwizeri wa Silvaro, Perezida PC, mbere akurikigana nangaruka, mugire ibihe byiza. Ciao.